Ugana wati jira hitwa ichi moka ahonga wata isari besi ijita kuita ibaitari kubiti ya matata honga hafu jee bararwana bararwana ariko bakubita gabanga ngo kwa yazi uko nyiragiye mu hagati ariko ari situation yakoze bamaze kubakuramo bamaze kubicamo abasirikari 12 bakomeretsa 20 bahita bongera bari cyo cyara bari barigendera abantu bwa bakiri kwa bari kurasa hano bagiye ikaze none inshuti zacu turabasuhuje twifuriza ibihe byiza cyane na makuru cyo tubazaniye agezweho avugwa hirya no hino nkuko mumaze kumenyera makuru avugwa ku rugamba ruhanganishije M23 na FARDC mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Aho ibintu bikomeje kugenda bikomera cyane mwa bantu mwe, ntabwo byoroshye mu burasirazuba bwa Kongo, abantu bakomeje gupfa ari benshi cyane, ariko cyane abasirikare bo ku ruhande rw'igisirikare cya leta bakomeje gusiga umutwe muri iyi mirwano ihanganishije M23 ndetse n'igisirikare cyabo mu buryo bukabije cyane, ndetse amakuru atugeraho nuko M23 ifite umuvuduko uri hejuru mu gufata ibindi bice byinshi mu burasirazuba bwa Kongo, cyane muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo, ariko cyane cyane Kivu y'Amajyaruguru. Ubwo rero tubahaye ikaze muri aya makuru, twizera ko muri hafi kugira ngo tuze kubana. Ikindi kandi nyine nibwira kuba mwaramaze gukora subscribe, niba warabikoze ni sawa cyane, ariko niba utabikora nawe wabikora kugira ngo ntugacikwe n'amakuru tugenda tukugezaho. Ubwo rero reka mitena nakira Josué tugiye kubana muri amakuru ku buryo burambuye kugira ngo nyine twinjire mu makuru yacu itari mu buryo burambuye. Josué umeze neza, urakomeye? Komera Isaac. Yego tumeze neza cyane natwe, turashima Imana. Amen ndugu yangu. Yego ni byiza cyane gutwizera ko n'abandi bose bagize umunsi mwiza n'isabato nziza ku bayemera n'abayiziza. Okay, ubwo rero ni ya makuru tuba tuzaniye abakunzi bacu nk'uko narimaze kubivuga Josué. Hari kuvugwa amakuru menshi cyane, ngira ngo tumaze iminsi rwose hafi icyumweru tugeze abakunzi bacu ho amakuru avugwa mu mujyi wa Goma. Igoma hakomeje kumvikana akaduruvayo, umutekano muke, ibintu byinshi cyane, haravugwa imyigaragambyo. Mbese ni umujyi urimo amakuru menshi cyane ariko yose ashingiye ku mutekano muke, birumvikana. Ubu rero nabwo tubazaniye andi makuru ari kuvugwa ngaha Igoma. Noneho ikiri kuvugwa ni kidasanzwe, niko twavuga hari intambara iri kuvugwa ya FARDC, abasirikare ba leta ndetse n'abaturage b'abasivile. Muri baza muti byagenze bite, ndetse haravugwamo n'impfu z'abasirikare, ntabwo byoroshye, birakomeye. Reka rero tuza kureba n'andi makuru ari kuvugwa i Kinshasa. Mu gihe turi kuvuga yuko Igoma bitifashe neza, ndetse hashize iminsi hari gutegurwa imyigaragambyo karundura karahabutaka igomba gukorwa ku wa mbere w'icyumweru tugiye kwinjiramo, ikazakorwa kandi igamije kwamagana ingabo za Kenya ziri mu butumwa bwa MONUSCO ndetse no gutegetsi bwa Kinshasa, birumvikana. Ubwo rero imyigaragambyo yongereho indi i Kinshasa. Kinshasa nabo bari mu myiteguro y'imyigaragambyo nabo ngo idasanzwe. Mbese ibiri mu burasirazuba bwa ibiri muri Kongo ni ibindi bindi. Ubwo rero turaza kugenda tureba uko bimeze, ese iyo yo ishingiye kuki. Hanyuma hari andi makuru rero ari kuvugwa isake Kimoka Goma. Muri ibyo bice bitandukanye M23 yakoze akantu ku buryo hari kuvugwa amakuru yuko M23 yabatwitse ibirindiro bibiri icyarimwe, icyo twita defense, arimo za FDLR ndetse na FARDC, aho ngaho za Minova, za Kimuka, aho hafi za Bwiramana. Ntabwo byoroshye. Hari andi makuru rero ari kutugeraho avuga yuko Minova nyine bitoroshye na gatoya, nibyo nari kukubwira ko M23 atwitse ibirindiro. Hanyuma hari andi makuru ava ibunagana haravugwa amakuru mashya, murabizi ko ibunagana ari umurwa mukuru cyangwa se ibiro bikuru bya M23 ariho abayobozi bakuru ba M23 na IFS bakorera. Rero hari amakuru mashya ari kuvuga yuko ngo M23 yaba iri gusabwa mu buryo bw'ibanga, mu buryo bwa rwihishwa, kugira ngo ikure ingabo zayo hafi y'umujyi wa Goma. Ese byifashe bite? Bari kubisabwa nande? Hari rero nanone abasirikare bashinjwa ibyaha hariya mu mujyi wa Goma bishingiye n'ubundi kuri wa mutekano muke, ndetse ku buryo ngo bashobora kugezwa mu butabera bakaba bakatirwa urubakwiye. Reka rero twinjire muri aya makuru Josué, niba naba niyogiwe cyangwa se ntasobanuye neza, uri tayari tugatangira n'amakuru yacu. Reka tuyatangire dukura mu rujijo cyangwa se tubwira abantu bafite ishyushyu cyo kumva uko ibintu bimeze, tubabwire ndetse kubiza gushyuha gusa. Ubwo rero Isaka, reka duhure amakuru hari ubundi ivuga. Ehubwo ndakumva neza. Igoma ubwo ngubu intambara yeruye hagati
y'abasirikare n'abasivili hagati y'abasirikare n'abasivili intambara yeruye rwose yeruye aho mu gihe gitoya urunda rwanda kuko yari kugenda bihondana buri munsi buri munsi bimeze bite bimeze bite ahangaha ingoma ariko imajingo ariko imajingo uyu munsi mu gitondo hagaragaye imirambo y'abasirikare batatu ya FARDC abasirikare ya FARDC imirambo itatu yakozwe nande bari kuba yuko ari abaturage n'abaturage bari gushaka gukora imyigaragambyo nk'abaturage bavuga ko bashaka kwirinda umutekano babikozwe niko amakuru avuga yuko abo bakoze kiriya gikorwa cyo kwica abasirikare batatu abo basirikare batatu bari ande bandage bari kudoyandira ahubwo mu mujyi wa Goma nta zindi kiriya babahaye ubwo abaturage bereka ko bahita babona ko ari ibisambo bizi kumya nk'uko bisanzwe bibiba bakivuna umwana aha rero rwose kukimara kuba hariya imajingo iyo mirambo kukimara kuboneka na guverineri byamuteye ubwoba yamuteye ati abaturage bambaye ko azirinda umutekano cyangwa ngo bagakoresha amabuye none abasirikare batangiye kujya bapfa ubwo rero yavuze ko agiye gukohereza agiye guha buri munyesi akamuha motorora kugira ngo nibajya bumva hari isasu ribaye ahantu cyangwa se ikintu kitagenze neza bajye bahita bamuhamagara noneho yamuhamagara arebe uburyo yakoherezayo militari polisi igende ihagere irege zije biri kuba ibikemu ubanga abaturage b'abasivile batangiye kwataka abasirikare aho ngaho igoma batangiye kwataka kuko imirambo itatu yagabanye aho ngaho kandi avuga ko ari abaturage bayishe ahubwo rero umuntu yakwibaza ati iyo mirambo itatu se abaturage babishe niba babicishije iki babicishije iki kabisa babicishije intwaro gakondo cyangwa aho rero ngiye kukubwira izaka ngiye kukubwira ngo ibyigoma birakomeye cyane n'abasirikare nyine bapfuye ariko uburyo bapfuye barabishe kandi babishe babarashe ubu nako yatetse imbunda bazikoreye zo kubashisha aba bantu kubyo ari abaturage bakaba barashe umusirikare agapfa bagasanga umuntu uri hariya bimeze bityo aha rero niho tugiye guhita twatakira direct tumaze kubona uriya mutekano muke n'uriya mirambo yagaragaye hariya igo hariya nyine mu majengo reka ndanyureho muri makeya uyu mutekano muke abaturage bo barahakura ibikoresho hehe aha rero igoma hari kuvugwa abasirikare umunani bafashwe bashinzwe kubeke bakoraga ibintu bigayite by'ubujura cyangwa se by'umutekano muke cyangwa se by'ubugambanyi cyangwa se gukwirakwiza intwaro mu baturage kugira ngo nabo bagire imbuga ndetse bagenda bazibagurisha aha rero bakaba bahafatiye abasirikare umunani wenda basirikare umunani bivuga icyo buri wese yari kujya ashinjwa nibwo murumva neza ahantu ziriya ntwaro zituruka zo kugira ngo umuturage igoma atunge intwaro mu buryo butazwi ariko yirwaneho baba basirikare umunani rero hari umusirikare reka mbere ku bafite amagaradine ntabwo baba basirikare bato bakora ibyaha nka biriya gusa n'abasirikare bafite amagarade akomeye barimo bari kugenda babikora barimo bari gufatwa rwose nabo bakaba bategereje kuzajya bakarirwa uru bakwiriye nk'umuntu hari umuyobozi aho ugasanga noneho gukora ibyaha nk'ibyo ngibyo ubu rero tukiri aho ngaho abangaho umunani harimo umuyobozi na koroneri witwa mu rwanda jean baptiste uyu mukoroneri gushinzwe iki ashinzwe kugurisha ibikoresho byagombye kurwana akabigurisha abazarendo n'abandi biba igoma bakoresheje intwaro yego ubu ni kuba rero abaturage ariko ngo barashe ngo abasirikare batatu aho ya mirambo itatu yagaragaye kugira ngo mbese intwaro bazikuyeho ni ibintu byoroshye kuko aho uyu rutura koroneri yamushinja ibintu byo kugurisha ibikoresho byagombye kujyana ku rugamba byagombye kwifashishwa ahubwo akagenda akabigurisha abazarendo n'abandi bandi biba igoma bakoresheje intwaro iki ni kimwe cy'ikintu cya mbere kikwereka yuko abari abaturage kubona ibyo intwaro biboroheye yego uyu rero bamuhamijwe icyaha kandi yakemeye uko abikoze undi nanone ni umukapiteni wa kabiri ni umukapiteni witwa Patrick uyu we yakoranye amasezerano mu ibanga na FDLR agamije gusubiza inyuma ibikorwa bya FARDC ni uko ngo uyu nguyu ahari ibintu yagiye agirana na FDLR agamije ati mwirebwe mumenye yuko ibirimo uri gukora
nihamu yabo gukora na ifuna na ifarbeti ebo gukoni mara kuvaho ni mwe mutahi ubundi guko musande mu giko turahinduka aho ndele dukana masezerano za ibyo ndabwira uko yibimeze none yaho mujye mugenda mutasha ubasha gufata ingamba uyu nawe bamuhamije cyaka kandi yavyo biko kuko akoranaga hari amasezerano yari yagiye na FDLR muri banka undi rero undi ni umuretwe na witwa Emmanuel Kambare uyu ngo yafashwe na MV3 ashaka kujyana yafashwe na Mayi Mayi ashaka kujyana makuru muri MV3 ngaho uyu ngo yafashwe na Mayi Mayi ashaka kujyana makuru muri MV3 ugahita mufata baramugaro rero undi ni umupolisi witwa Bosco Rutagengwa uyu ngo yibaga ibikoresho za grenade amasasu yabifatanye ngo doke yajyaga kubigurisha abaturage batuye muri Goma cyaba ndiyo kugura ibintu navugaga by'abaturage muri Goma kubona amasasu cyangwa n'umuturage wese kubona intwaro biroroshye dore nk'uyu mupolisi wese wese Rutagengwa nuriya koloneli Mubanda Jean Baptiste uko kijya ari kubafata bundi ko ari babiri kandi bemera yuko ni ukugurisha ibikoresho bya gisirikare ku bantu bakeba batabyemerewe uyu rero yamufatanye amagrenade n'amasasu yari agiye kubigurisha undi ni umupolisi witwa Maombi Eric uyu rero yasahuraga ngo ibikoresho bya gisirikare bya FARDC akabigurisha i Goma ku bashaka imbunda cyangwa abashaka gukora imitwe yitwaje intwaro uyu nawe uri kumva yuko uyu mupolisi Maombi Eric nawe yakoranye n'umuryango wo kugurisha ibikoresho bya gisirikare akabivuga ati mubandi mu mafaranga kode uri ushaka ko itwa imiti itwaje intwaro cyangwa se imbunda mujya mujya kwirisha uyu nawe nizi byayashinzwe undi ni umusezeri ko mugira neza yafashwe atanga amakuru kuri MV3 ku byerekeranye n'ibyo bakora ngo FARDC icike donc abo bamufashe ari gutanga amakuru mu nzuza muri MV3 ariko bati ibi nibyo mwagombye gukora kugira ngo FARDC icike intege yego undi ni umukaporali ko Jean Claude Kemboke ubu ngubu yari yashinzwe gutunga amafaranga ayakuye mu bikoresho bya FARDC uno yabyibaga yamara kubyiba akabigeza ubu afata amafaranga menshi ayo bari kuno batangiye kujya bavumbura ahantu aya mafaranga ayakura yego undi ni kaporali ko Innocent Byarimwe uyu nguyu ngo yashyirwaga inyandiko mpimbano akoresha mu baturage kugira ngo abakureho amafaranga aba rero bose uko ari umunani urumva yuko bashinjwa ibyaha by'amanyanga byo gushaka gukesha Goma abaturage babesikoruka bagira bati ariko hanini ubikora ko tubonye abasirikare bageze muri 5 muri umunani bo bashinjwa kugurisha imbunda mu baturage cyangwa se ku bandi bandi bantu bose bashaka kuba bakora imitwe yitwaje intwaro cyangwa se babona imbunda yo kujya kwihisha urumva rero yuko abaturage bahari i Goma bararenganye abasirikare bagombye kubarinda umutekano ahubwo niba usanga bari kwiba ibikoresho bakabigurisha amabandi ngo bajye kugira ngo bajye kwiba bikeza nk'umuretse na koloneli ushinzwe kugurisha ibikoresho abaturage b'i Goma bashaka kwiba bibisha imbunda kuretse na koloneli muzima gute ariza yakoze kuvuga kiriya gisirikare kizatungana gite aho retse na koloneli retse na koloneli zite na sushe superiyeri none akaba ari we ahubwo ukwinjiza ibikorwa byo kugira ngo bahangane na niwo bita ngo ni umwanzi wabo ahubwo ukagenda agurisha ibikoresho ari gusa abashaka kujya kwiyigira abashaka aba ariko rero yuko iyo ntambara itamureba kandi ari yose nako niyo yagombye kubaho ari umukadire ukomeye unarebera abandi ahubwo yego aha rero nyakubahwa aha ngaho urabona yuko intwaro muri Goma abaturage bamaze kugira intwaro nyinshi kandi bamaze kumva surupe yazo inkomoko yazo ahantu ituruka ni muri bande ni muri FARDC rero mukanya kumva muraza aho ngaho uyu mutekano ngo kandi tugiye ngo kubarera igihe kwa mwiki se kwari gahubwo kwari utuma bakungabanya ko ngiye biragurisha ibikoresho nyine bakabona ko uburyo aho bungabo ngwango hari gutunga intwaro gutunga imbunda ni ikintu cyoroshye gutunga imbunda ni ikintu cyoroshye ariko gutunga amaze kwitunga kuriya
ayitunga mu ibanga ku buryo ushobora kugenda ukamusaba ukayibura, ashobora kuba yitunze akaba yagiye akaba afite uburyo iri muri toilette agituje ayikuramo inagana ahantu utabizi cyangwa se ayitabye ahantu utabizi, ariko ku buryo isaha itashaka kuyikoresha akongera akayikura aho hantu akayikoresha yajya akajya akayisuza ahantu ku buryo urashobora kumenya yuko yitunze. Bityo rero ubugizi bwa nabi muri Goma, ububandi, umutekano muke, ibiki byose ni FRDC ibitera, ni FRDC ibitera, ariko hari ibiterwa n'iki? Nuko ngo ibyo byose iyo leta ya koloneli agurisha igikoresho abafite ubukene, afite ubukene, ubwo bukene tuje urugendo byiturina kuri ya guriya ibyo byitwa kuri za mpamvu batangaje yuko nta mucyo bashobora gutanga kubera badahemberwa igihe bafite ubukene kuri sosiyete. Niyo ngo nari kujya najya kugurisha igikoresho nibwo yuko abafite uburyo abafite inzara, afite inzara y'amafaranga yabuze ko ukuntu yakwirwanaho akagurisha biriya, ariko byagombye kubaho. Ariko ni kwa kuntu cya bindi bigenda bizenguruka kuri bya bintu bitatu abaturage abasirikare bavuze bituma badatanga umusaruro, ahubwo niyo musaruro ugitanga ahubwo niyo basigaye bagira bati bari kugurisha ibikoresho byazanye gutuma umusaruro ugaragara. Tugura rero hari Goma, tugura hari Goma kuri divinitwa turi kuvuga byabara abantu basiriye hariya hariya nyine hariya imajengo y'abasirikare batatu bishwe n'abaturage, tumaze kubona abari abasirikare umunani ibyabashinjwa ko umuturage gutunga imbunda muri Goma ko byoroshye kugira ngo ayibone, byoroshye kugira ngo ayibone ni uko afite amafaranga nta kindi agahita ayibona akayikoresha ibyasigaye. Hariya rero buriya muri Goma umutekano kugira ngo yongere ugaruke biragoye, niba n'imbunda zimaze kugurishwamo ni nyinshi kandi rwana zishaka ngo zikuremo ngo zibone. None ubwo se igisirikare ntabwo gikora ubugenzuzi ngo kivuge kiti wowe imbunda twaguhaye zirihe, iyo ku buryo wazigurishije wenda byakabaye bimukoraho? Yee, nicyo nyine bari kuvuga, ariko hano rurabigoye, barigoye bibya nk'aba bantu bishobora kugurisha za gerenade, amasasu, hari igihe abafite ubagiye kuri tere bazanye nka gerenade uribuze gukoresha ntibikoresha wowe ukaza ukajya kuzigurisha, nuko ngo ibyiri nk'amasasu akarabaye nk'amasasu wenda nk'amasasu igihumbi ugomba kurasa wenda ukagurisha magana atatu cyangwa magana atanu andi ukayabika, nibyo by'ibyo bagenda bagira aho kubikoresha mu buryo bwemewe cyangwa ibikoresho birangire, aho ugasanga bari kugenda bagira ibyo bataba kuba bike bike ugasanga byo bari kugenda bakwirakwiza mu baturage. Umusirikare yapfuye wenda komanda wo kugira ngo atangaze ko hari imbunda ye y'umusirikare yapfuye agatanga umuntu yapfuye gusa ya mbunda akayimeka akayihisha ahantu akabibye n'ibyo bite bigenda bigurishwa bigenda bigurishwa gutyo guhungabanya umutekano. Kubona igikoresho cyo kugira ngo ukontore umusirikare biragoye, aho ukontore umusirikare bidashoboka keretse wa muntu ufite ibintu ufite depo aka ari muri rejisitare afite ibintu agenzura baza bakontora buri munsi ati twasohoye ibi ngibi hasigaramo ibi none bikavuka ko buri bisigaye turi kubibura, ariko umusirikare we ugenda kuri tere ntabwo amukontora ngo bishoboka izake abashoboka. Niyo mpamvu kugurisha ibikoresho ara bya gisirikare muri Goma byoroshye cyane kubibona biroroshye kabisa. Umva ko bizakomeza kugorana rero n'ubundi ubwo mu gihe uzakomeza kubamo ibibazo bizakomeza kuba ibibazo byakomeza kuba ibibazo kandi nabyo yakishyira umwanya yari kwandika ngo abanyeshuri bagiye kwanga ngo bajye amamoto ngo bajye batanga amakuru ntabwo bizashoboka rwose ko niba mubwira bati ahubwo iri kubona n'ibi ngibi wagombye gukosora agashyira agati mu matwi ntabyumve, ibyo mubwira bati gahunda abasirikare muri Goma ntibabyumve ntabwo bizashoboka, ntabwo bizashoboka biriya niba umutekano ntabwo woroshye kugira ngo ubone ubuzima hariya mu mujyi wa Goma. Oke, ubwo rero ariko ubwo muri make hashobora kuba hakiri gukorerwa iperereza hari kuri abo bishwe. Abo bishwe baracyakorwa kuri perereza, amakuru ariko yavuzwe ni abaturage babishe, ariko amaperereza aracyakorwa ngo tumenye ababishe nyabo, ariko amajwi menshi aza kuri abaturage babishe. Ariko ubwo amaperereza aracyakorwa, amaperereza aracyakorwa ntabwo ubwo byarangiriye ahubwo biracyakorwa kabisa. Reka twikomereze twigire n'ahandi tunahindura ingingo, reka duhindure ingingo tuyindi yada musake. Yego musake, rero musake abeye akantu abeye akantu abeye akantu gakomeye cyane abantu bari bavuga akahubwo intebe za faranga ziratumana ubwo abanyadusohoka bikoze bakora infiltration baragenda biyeterekara
bwoke bajya hagati mu muhanda hagati ya Goma na Mugunga ndetse hagati ya Goma na Mugunga muri yo principal izabuka ijya Igoma aho muje aho muhanda wa Sake na Mugunga ngo bahagije bagiye imodoka za FARDC za muri za SADC ubwo abantu twazi yuko umuhanda ari nyabagendwa ubwo nawe kigera hitwa ikimoka aho ngaho FARDC ihita ikubita bahita ikubita amasasu aho ngaho yego bararwana ariko bakubitaga babanguye kuko yazi yuko nyine bagiyemo hagati ariko ari situasiyo bakoze bamaze kubakuramo bamaze kubicamo abasirikari cumi na babiri bakomeretsa makumyabiri bahita bongera baricomokera barigendera abantu twabatari kubabona bari kubasahano bagiyeho yego ubwo aho kantu kabaye kateye ubwoba cyane FARDC umuntu sadece kubera ko bamara kugera mu muhanda bazi yuko aduye nawe ebusanya yuko iri inyuma ya Sake none bakaba bavuze yuko itangiye kugiza ikenteri karamo hagati byabatera ubwoba bwinshi cyane byateye ubwoba bwinshi cyane sinzi uko barabigenza kuko babonye imihanda 12 babona n'inkomere 20 bateye ubwoba cyane bati aba bantu bategishwe n'abandi bakomekejwe n'abandi abanyadashoboka bo bari bahise bigurukira byarangiye ubwo rero muri haya hagati ya Goma na Sake ubwoba ni bwinshi ku bapadiri bamanukagamo ku basadeti bamanukagamo ku bagenzi bamanukagamo bisa ngo bamanukagamo mbere bamanuka bizeye ko aho hantu ari mu bijya muri bibiri ami ubwo rero guhera uyu munsi ntabwo atangira kujya bibazanukaho bizegenza nk'uko byagombye kuba rero bamanuka bikandagira bikandara ati ntabwo bikunze turatanga rero abantu dushobora kubagira kubitugiramo hari ahantu ati ntabwo ibyo yadukora ntabwo tuba bimenye ngaho kandi kandi rero hari hagati ya Sake na Mugunga na Goma na kantu kandi dushobora kubagira kubitugiramo bakora cyane abo bandi bahinze mu gihe bagira bavuga bati hari ahantu tuba twamanuka bityo ko rero kwa muri kugana amaguru ukamanuka n'imodoka noneho kuba yatumaze hari amuri yanjye ubwo yatangiye kugaragara cyane umuzegereza Minova harimo idifensi y'abahigu ahantu bita Kiruku aho ya Kiruku hari idifensi y'abahigu nubwo ariko hejuru mu misozi hariyo idifensi hejuru mu misozi ahantu bita Irumbishi hariyo idifensi y'abanyadusohoka ni abakomando gusa nubwo bafite inzovu ze ayo madifensi aho ngaho ubwo rero abahigu bavuze bati reka tujye gutera barabaye mu benshi yo tuye kubatera tubakure hari ahantu badakize hejuru hari abantu tuba tuze hejuru ubwo rero hahise bagenda bagiye Irumbishi bararwana isasu ku isasu gerenade ku gerenade bombe ku bombe bararwana karahava ariko basanga kubera yuko intebe yasanga zaratanze kubagera zibarusha metero ubu ngubu zakoze iki zaje zibakubita ngaho kubita zishobora 27 arahita bati ishyamba se byeru ahubwo dusubire hepfo tubona tuzagaruka tubakeganije bwa kabiri tugari ariko abantu baguye 27 baguye hariya ni benshi tureka dusubire inyuma ubwo bakoze iki bahita basubira inyuma mu gusubira inyuma ntabwo intebe basanzwe zabyihangane ntabwo abantu badukoze mu jisho ntabwo tubyihangana ahubwo reka tubakurikire ari ikiruko bahita bakurikira rero baragenda bahita barwana aho ngaho ikiruku baragenda mu gice cyabo barwaniramo bigeze mu masaha ya saa cyenda bakirwanira ariko kiruku ubwo ntuza intebe za saa ngo zimaze kuba kukita igice kimwe cya kiruku abandi bari mu kindi gice bigaragara yuko bagishima gihanganiramo ntabwo abahigu bari bavamo
naguze n'abadashoboka ntabwo bayifata neza ariko amaze gufata igice kimwe kiriho ngo guyakira uko isa n'ibyo yinjiyemo kabiri hari agace kamwe bafashe abandi bari mu kanya nibwo ngo amakuru nahawe mpaye mu kanya mu masaha cyenda n'igice bari bakirwanamo isasu rikiri isasu ibombe kiri ku ibombe gerenade ku gerenade aho ngaho ikiri ariko bo bati inzego za sitandwa bavuga yuko zimaze gufata igice kimwe cya kiriko n'abahigo bakiri aho ngaho muri kiriko mu kindi gice yego amakuru y'imirwano hari ya kiruku rumbishi hari amuzingiro za minova amakuru afatika nuko bishe abahindu 27 bazamutse hejuru iyo mbishi bamanutse bagahita bakurikiye ariko kiruku ubungubu kiruku nta muntu yaza ngo arayukice abahindu bari ku gace kamwe abantu baracyari abahindu ushobora kari ku kandi gace mbese baracyareba amahirwe nta muntu uyashinga w'ibirenge abanyadushoboka banze kuvamo ngo basubire hejuru urumvise n'abahigu banze kuvamo ngo bakomeze bagende bajye muri minova mu santire yuko aho gasantire kakiri kuba gasika ubwo mbese baracyareba amahirwe nta muntu yafata aho hantu amakuru ntigitegereje no kuza kumenya neza drone yanjye niyo ivuze kumbwira ati yarangiye abakana kayo bahafashe aho ngaho ariko intego yasanzwe izaba ati ntabwo tuhaba tutahafashe kuko abantu badusuzugura ahubwo paka we n'abahigo nawe ati ntabwo ntabwo tuhaba mbese aho yari yazi n'ibyo nkunda kuvuga umwarangiza kana guriya harimo ubundi buryo kuneshwa akabona ko bidashobora kavamo reka ntegereze amakuru nibuze kubabwira nyuma yaho uyu muntu nyawe waje kuhatsinda hari ikiruko kugeza ubwo rwose ikigaragara niyo 27 y'abahigo gusa guriya ngo irumbishi ikindi kintu cyahariye muri ikiruko ho ntacyo turamenye n'ubukora n'ubu iki gihe mperukana saa cyenda isasu ryari ku isasu ibombe ku bombe gerenade kuri gerenade yewe byari bikomeye cyane ntabwo ntabuza urahombye ariko se abahibu sinumva ko ari special force zangabo ziba zidasanzwe mu mutwe udasanzwe bitwa gute kugeza ubwo hicwa abantu bagera muri 20 narakubwiye ngo ari komanda ari komanda polisi abayikoye dushaka boroshye abanyadushoboka barakaze bageraho bagarakata nta byintuza kandi nabo igisirikare baba bakinze kimwe ariko mwese mushaka kuba muri abakomando ariko hakaba hari umukomando urusha undi umukomando aha rero rwose bene irene nabo iyo bashaka gupfusha 27 ntabwo baba bamanutse baba bakiri hariya zari gushobora ati turakure urumbishi natwe tubonye kuko urumbishi ni ahantu hejuru cyane n'ahantu hari akatike keza rwose mu misozi miremire wowe ukurira ko mu biba byawe ukurira ikiyaga epfo hakurya ya ikiyaga cya kivu ni ukuvuga ngo ni ahantu heza cyane kuko rero bananiwe kugera kuhagera ni uko hasanzwe hari abandi bakomando babarusha bo reka twigende twikomereza n'ubundi tujyana ahandi tunaye uko naho byifashe reka dukomeze n'ubundi tukiri hari hafi yari hafi ya za minova ariko ibwiramana ibwiramana naho ntabwo byoroshye ibwiramana rero ibwiramana naho ntabwo byoroshye emupeni turuwa yahatatse abandi nabo bari bahari ahari abafaridesi abarundi aba FDLR mu rukerero nabwo yabatatse batwerana amasasu tubatwerana amasasu karahava batagira imigongo saa cyenda z'ijoro saa cyenda z'ijoro nibwo batangira bari bahari ariko byageze saa kumi n'ebyiri neza neza inzego za sirikare zimaze kuhigarurira zihita zitwika amadefensi yose yari hariya yari aba FARDC yari abarundi yari aba FDLR nuko ngo ahubwira amana abahaye amadefensi yari abantu hose inzego za sirikare zihatwika nuko ngo iyo umuntu aguhuje mu yakaza akagera ahantu akanagutwikira abakubwiye ngo kubaka biramushya shakisha ubundi bwo uzubaka yego aha rero batangiye imirwano saa cyenda intebe za sirikare zirateye bararwana bigeza saa kumi n'ebyiri saa byari kiri ku isasu ariko babona yuko bukeye abafaridesi abarundi bahita bumva birukanka baguyemo ubwo bahita batwika ibitezi ariko imirwano yarangiye neza bamaze kubona imirambo 41 y'abafaridesi abarundi n'aba efaridesi
kabiri kwa same Ventura yabatunguye muri cyo gicuku yabatunguye muri gicuku saa 9 yabakubise yo kwitatunga habonetse kuko nyine bahita bumwiruka ntabwo ari kwiruka buruza iratwika ikintu ngo iyo umaze kuhaza iyo havuye nta kintu cyacu nta kintu ujyanye rwose kugira ngo bahangane n'uwo bagana gutwika yikomeye bahita bahasanga imirambo 41 n'uwo ndaho guti ese niyo mirambo gusa nta bikoresho byafashwe aho sinabivuga ni byinshi cyane hafashe ibikoresho byinshi cyane basoreza ahantu ahari kuvugira za bitarareze ibyo bitarareze mu bita PKM bahise bagura izo mbunda ebyiri zagira aho ngaho PKM ebyiri zagira aho ngaho noneho hari na mota ariko we ntabwo yateye kubera ko yanyujije ntabwo ariko nuko yateka uko bayikoresha kuko bari bamaze kubinjiramo moto yitwa katrovewani ubwo iyo moto nayo yari iteretse ahantu babuze uburyo bayikoraga mu bubiko bwayo aho ngaho iba yesitaye nayo babuze uburyo bayitwara iyo moto iteranye ibirometero 5 kuri rwose aha rero abantu kwambaye za traffic card ebyiri n'iriya moto imwe iyo katroze bagatwara na RPG eshatu n'imbunda za AK-47 mirongo itatu n'eshatu aho wazimaze zose azimaze rwose ibintu byabarangira bigabaragiranye kabisa aho bamutwara PKM ni akawunda keza cyane kakunda kurasa kari gushyiringa baraje rero barabasa barabasa bashiduka amasasu yarashiranye ngo bageraho bagishaka kurasa kandi amasasu yarashiranye izi mbunda bahita bazifata izi mbunda za PKM ebyiri bahita bazifata rwose bahita bazigaza bati mwamvamye ubundi mwamvamye muri kurasa ko mwabasaga mutazi naho muri kurasa mutazi muri kurasa bari bo ntabwo nk'umuntu ukora abanyadusohoka abageze ngaya makuru ya hariya aho ngaho ibwiramana n'ibyo bintu byahabereye by'akataraboneka byo kugira ngo batwike n'idefensi baba gusuzuguye rwose aragutwikira ku mugaragaro abaturage babyutse mu gitondo bagiye kwemeza umuntu uri kujya ucunga mu madefensi ariko hari ubwo kinyine amasaha ariko bakubitira abantu abatwikiye kuko pepe babatwikiye birarangira aba mu ntera y'umurindiro ubwo rero ni ikimwaro ku muturage wari ko uri kumuporotesha kandi nako bari azi yuko arinzwe na leta we najya gushidukashiduka ari kumutwikira ni ikimwaro kiba kiri aho ngaho ariko bibaho kabisa nabo bazi yuko abo barwana nabo ari abantu b'abanyamwuga mu byo bakora bazi ibyo bakora kandi babikora bamaze kubitegura neza yego rero umuntu ashobora no gukomeza izaka reka dukomeze kwigira ibunagana hariya kwa jenari Makenga turebe uko byifashe ni hedikota ya Makenga rwose na bisimwa na koroneli Nanga aho ngaho mbese muri izo muri iyo fiyefe zabo muri iyo hedikota yabo habere ibiki ni iki bihavugwa nyakubahwa izaka hari operasiyo bise shura mu ibanga ni dore operasiyo iri mu ibanga bizwi n'abasitari iyo operasiyo ikorwa gute yakozwe gute yateguwe gute bimeze bite ni ikora ibiki ni irwana ni imeze gute iyo operasiyo rero ni operasiyo cyiperereza cy'isekedi yahaye abaganda ingabo z'abaganda yaje aho ntabwo ari uko ngo bagende ngo bajye kwica oya ntabwo ngo nibyo kwica kuko amaze ngo kikiyo amaze kubona yuko intambara intambara zikomeye amaze kuba ikomeye ko kwitinda bizamugora ko aho barwana nabo bafite iyo rwanda nk'uko kandi ko ari determinizi bamaze ndetse ko gutera kashe cyangwa se ajyaga yanyuma kucyo barwanira aha rero avuga yuko hari indege zaturutse ikishasa ziragenda zigwa mu Uganda zizaniye abasirikare b'u Uganda mesaje ngo kuko bari bahana frontiyeri na Eventura bo bazamujyanire iyo mesaje bayishyire muri hedikota cyangwa abayobozi bakuru bo muri AFC iyo mesaje yaba yagiye indege ziragenda zibikambara ndazigiye hari hafi y'umupaka zigwa hari hafi y'umupaka noneho abagande bafata imodoka bafashe imodoka
burizo kazi zibitabashwa bongeje muri buri muhara muntu ariko abanza kwaka audience ku basirikare barinze umutaka w'unagana bazabitwebwe turabagande ariko ifite misiyo ifite message dushiye sultani makenga dushiye bara ba kwenye imanga dushiye ba betra dushiye ndetse bari abantu bakuriye kiriya chama cha AFC yego ubwo rero ibyo bintu nyine byasabaye mu ibanga ariko abanyarwanda bavuga ngo nende nyina mu ngara menyekana nuko ngo ikintu cyose gikozwe hari igihe utakimenya cyose uko cyasabaye ariko hari byinshi uhita umenya ukabidukuvura kandi bikakana kugeraho ubwo rero iyo mesaje bavuga yuko mesaje bari bazaniye abayobozi ba AFC ngo babasaba ngo babyeze rwose bakore muri byose ariko bakure ziriya ngabo mu nkengero za Goma bigeze bakure ingabo zari zirirwa mu nkengero za Goma ubwo rero ibyo rero bari kubikubita aba bayobozi ba AFC ntabwo babyumvise ariko bavuga bati nuko yuko batangiye negosiyasiyo kugira ngo dukure ingabo mu nkengero za Goma ntabwo bishoboka niko ngo hari icyo nawe wabwiye kugira ngo bazikuremo bitajyagirwa niko ngo rero batangiye negosiyasiyo nka ziriya zizaba kontinuye zizakomeza kuba mu ibanga ariko zizakoze ariko icyo ngicyo cyatangajwe ni uko sultani makenga avuga ko adashobora gukura ingabo hariya mu nkengero za Goma kubera ko kwegera Goma kwe cyangwa gufata Goma kwe niko gutuma leta ya Kongo yumva koko icyo ajyaniho yemera koko afite ingufu yemera yuko uyu muntu koko ibyo ajyana ni ukuri uyu muntu yatuje n'ingufu yo guhagarika dushake negosiyasiyo ku mugaragaro yemera tugambe ku mugaragaro rero ngo nawe ntabwo ari kubemerera ntabwo ari kubemerera ahubwo agira ati ntabwo ngomba kuzikura hariya hantu buriya nawe hari ubundi butumwa yabahaye bajyanye kuko iyo mesaje yamaze kugerayo Dr. Zagadiye ku itariki makumyabiri n'icyenda nicyo gihe yagiye benyeyo iyo mesaje nibwo yahageze ubwo bagira negosiyo bagira mu ibanga nyine ariko ibanga nyine ryamenyekanye ariko iherezo asa nk'iyo yavuze ati ntabwo tugomba gukura ingabo hariya mu nkengero za Goma ahubwo twagombye gukaza umurego tukosa igitutu ahubwo akaba ko tugiye gufata Goma noneho iyo twasabaga bakabyemera ego nuko nagaye yakoranye bahise gushura ubwo ngubwo bahagiye ajya muri karitsiye nyine ya viongozi ariko ntabwo bivuze mu kuba byandura kuri abantu aba mu nkengero za Goma ko ngo niyo yagira irugarirwe kandi afite ubwoba none ibintu niyo biri kugenda biberamo niyo bize begeye inyuma bazanye sangamo ziri kuberamo byari biri kuberamo byatari gukorerwamo bikagabanuka ariko rero ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka byanze byananiranye ntabwo ntabwo atanga nawe iriya ahubwo iyo cyose yaba bwana afite atagomba kwirengagiza ntabwo rero hari ibunagana ibyo byakorewe hari ibunagana turasaba mu ibanga yayo kiki ariko inyuma abagande imodoka byaturutse mu bugande mu butaka biri kwinjira bagenda barikanda bakiriziye bakiriziye bagaragaje kwa audiyanse bayo ibahaye uko ibi byayoye muri iyo operasiyo ushobora kuvuga ni ibyo ngibyo kabisa oke reka tunasoreze kuri iyi ngingo nawe tuyikomozeho kuri iyi ngingo ku basirikare we ngo wari gushinjwa ngo ibyaha bitandukanye ari Goma ikindi bari gushinjwa hari Goma twari twabivuzeho ni bari abari gushinjwa hari Goma abantu umunani twavugaga twabakomoje abakomojeho ikintu twasorezaho ni imyigaragambyo igiye kuba hari Goma izaba ku itariki zo ku wa mbere izaba ari zitatu nuko n'icyishyaka muri kapitali ya LDC nuko ngo naho iyo myigaragambyo iri gutegura kandi ku ngeri zose ku bayobozi ku bashyiritse ku buryo harimo n'abadepite harimo n'abaki bari kwamagana ziriya niyo zirangabo kandi ku bintu bavuze byumvikana kuri bo kandi abaturage bose babyumva rero imyigaragambyo igiye kuba ntabwo kuzabera hano Goma ikaba ari icyishyaka ariko ntabwo twahamye yuko n'izindi zindi zihari ikazaba nawe ushobora kuba ariko ushobora gusanga barabyoruganije ahubwo tukaba tutari twamenya amakuru za deni zacu zizaduha
wewe kuzungumza na zaidi tangu jana hiki kwa jaribu mbashi hariko uchesha sana wa malipo kijeka na upande kutegura yenyi kwa danga. Okay, kireto na sore zahanga. Yego yego guys. Ndashimira cyane rwose wakoze atatoroshye. Ukomeza kugira rero ibihe byiza cyane no gukomeza gusoza icyumweru amahoro rwose. Yego yego nawe yabere gutyo nuko mbona kubikubwira Imana igiye kubira karindwi ibyo nyifuriza byose. Byiza cyane rwose. Amen amen Isaac. Ngo noza kugera ku ifunguro rikuryohere n'ibindi byose. Ah, tena yo kabisa. Amen.